Uri Sho, kunyumva? Rekana n'abakozi ariko batagusiteresa mwana. Reka mbanze Bakadukura mubwire muri ahubwo mood twibereyemo. utazanamenyera. Uri kunyumva neza? Ntihagire n'umuntu nzasanga muri uru rugo. Wowe urajya guserera n'umukozi, wasanga na fandaje. Wowe tugende urekane Afande ndabizi n'umukozi ko wawe. atari buze. Ah, ntawamenya Umva mwana. mba itonde shu, mbanze mubwire ikindi. Mu gihe se ko ndi kubona mwakataje? Sha, ubu ngubu tugiye kureba match rwose, umusaza yarabikemuye. Njyewe ndi sha niko. Afande. Bimeze bite? Buriya rero jya umenya ukuntu uvuga. Twari tugufitiye amakuru, wowe wirirwa urasana hirya, ntabwo uzi ibibera iwawe. Wese rasita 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 kakandi gapfumuye amatwi. Kamwe gakunda kwambara uturinete wagira ngo ni igiceri, sinzi ibyo ari byo. Mama uje mwemera kubizimfasha. Nsobanurire ukuntu byagenze. Ubwo urasobanura hano mu rugo rwanjye? Yewe. Waje kumara. Bambwiye ngo ninze nu Ziba, ngwino hano. Ugisanze kino kiri kumara cyane mu nzu iwanjye. Kiba kiri mu nzu. Eh? Gishaka kugufata ku ngufu. Gishaka no gufata. Fande ari kukohereza ibiceri cyane. Keretse hari ikibazo. Hmm? Hmm. Ariko se chérie, ko tuba tuje mu rugo rwa fande, ubaje ntiyambomora? Oya. Mwana. Ariko wowe ibintu ko aba yagiye fande uba umuzanye muri ibi ngibi kandi nawe uhazi. Uba ashobora kugera nko kuri Wabanza misiyo. yaranapfuye ahubwo. Reka reka. Bizi. Ntaribi. Oya, ntari. Ni icyo ngukundira kabisa. Oya. Hmm? Ntari, twigende. Urama neza. Mwese ubundi uko ubizi njya nkuha nabi. Cyane icyo Oya, ngukundira. tugende. Ariko nizere ko uzi Oya, ariko neza igihe tugende azaza. ahubwo ndanabikumbuye, tugende. Tugende kabisa. Hmm? Ara neza. Ko numva hafunze. Umukozi se yaba yagiye he? Kanumbe niba ari mu Match Yes, igikona. Yes. Amakuru. Meze bite Shadraka? Mubi cyane. Ni meza, ni meza kabisa. Ah, harya nawe ugiye muri match? Ubizi se ne gahunda ni imbere cyane rwose. Harya uri umufana w'igikona? Imbere Iki cyane. gikona ndagipfura amababa n'inzara. Umukozi Korodina! wawe katinda gukingura, bite byiwe? Si barabona umuntu ayo kuko Cyangwa ntawe urimo? Hmm? Ntawe urimo? Katurebe. Aho Korodi mba naguhamagariye ntabwo uba uri kunyumva. Kamubwire, uri kunyumva? Nihagira umuntu uza hano, nihagira umuntu uza hano, umubwire ko nta wundi muntu wemerewe kwinjira hano. Uri kunyumva? Ndabyumva. Nihagira n'undi uza hano, mubwire ati nta muntu n'umwe uhari. Umusaza yatwubakiye stade wakintu. Yaba imvura, uri kumva, izuba, nta cyadukoraho. Ubu ngubu tugiye kureba match paka bwije na nijoro paka match irangiye. Uri kumva? Ndagukubita Ngiye imiriro. kugutsinda. Ibi bibiri. Ewana. Tugende Byita kandi tujye kuri kureba, zeru. tugende tujye kureba noneho. Umusaza yarabyoroheje. Twigerere. Ni 1000. Rekana n'abakozi ariko batagusiteresa mwana. Reka mbanze Bakadukura mubwire muri ahubwo mood twibereyemo. utazanamenyera. Uri kunyumva neza? Ntihagire n'umuntu nzasanga muri uru rugo. Wowe urajya guserera n'umukozi, wasanga na fandaje. Wowe tugende urekane Afande ndabizi n'umukozi ko wawe. atari buze. Ah, ntawamenya Umva mwana. mba itonde shu, mbanze mubwire ikindi. Kano kaguru kawe ndabizi ko kakunaniye. Uraramuka uvuye ahangaha akagira umuntu winjiramo hano, ndakwica. Uri kunyumva? Ushobora kuba ugira amahane. Oya shu, ni Ugira amahane. Oya, tugende, ni amahane ngira. Nakubonye ugira amahane wowe. Yes, afande. Ah, rwabukwisi, rwabukwisi. Yego afande. Murahoreze sha. Muraho, muraho, muraho neza afande. Jean Dolac. Amakuru, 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 amakuru. Umeze bite sha, muhungu wanjye? Ni neza, ni neza. Warakuze sha. Sha, nabaye ikigabo kabisa. Ah? Ko wicara. Ntabwo ubizi sha ibyabaye. Mwesurize. Ka kagabo k'akamadirede kagarutse. Ndetse. Ka kagabo kajya kaza hano kureba madamu wa boss. Yego ko Yesu. Ntumbwire. Mu gihe hose ko ndi kubona mwakataje. Sha ubu ngubu tugiye kureba match rwose, umusaza yarabikemuye. Njyewe ndi sha. Niko. Afande. Bimeze bite? Buriya rero Jya umenya ukuntu uvuga. Twari tugufitiye amakuru, wowe wirirwa urasana hirya ntabwo uzi ibibera iwawe. Iwawe baba basenga ngo ugende bakumene umutwe birangire, nyamara wagura n'akantu tukaguha amakuru. Wabyihoreye ko banyicaje hano, mabuja nawe ngo agakobwa we ngo wicare hano ngo ucunge umuntu wese uri bwinjire, wagira ngo yaje yariye amavubi. Wari wabaye sécurité noneho. Sha wabyihoreye wa mukobwa. Wese rasita rasita rasita. Kakandi gapfumuye amatwi. Kamwe gakunda kwambara uturinete wagira ngo ni igikeri, sinzi ibyo ari byo. Mabuja mwemera kubizimfasha. Mabuja mwemera ko. Ngaho Buriya se ntabwo ari zimpe. ubwa mbere, ahubwo wowe zime. None se wowe mukozi we. Kugira ngo bakwita Rwabukwisi. Njye banyita rwa Bugande. Ushinzwe iki kumenya ibyo mu rugo rwanjye wa muginga we? Ariko afande, nubwo uri kumukubita, Ngwino hano. nubwo uri kubimuziza, Ngwino, uri kumva, ngwino, ngwino. nubwo uri kubimuziza hariya, nyamara hari akagabo k'utudirede, nyamara nubwo uri kubimuziza hari akagabo Wamwihoreye ariko. k'utudirede. Reka twigendere, twigendere, reka twigendere. Nubwo uri kubimuziza hari Mujye akagabo mujyana mu munwa k'utudirede. hirya. Abaginga mwe. Umva kandi. Karambwe ngo ufite stories zishyushye ubwo se Oya, ndabikubwira, ariko nyine nawe ushobora kugenda ukaneza mabuja ugasanga baranyirukanye. Umva mamido, ni izina ry'Imana, njye ntabwo namubwira. Nta n'ibyo ego si uwo twaba duhuriye he? Ariko uriya mugore w'indaya. Umva. Uriya mugore. Urunguruke. Mabuja, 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 boss araje, boss araje, mabuja, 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 boss araje, boss araje. Uri kubangamira abantu. Boss araje. Wowe iki? Boss araje, ahubwo kanihute njye kumufungura. Umva se, bayitonze, bayitonze wowe. Bite sha mame? Ni byiza? Cyane. Ni amahoro? Ni amahoro. Byagenze bite ko natinze inyuma y'urugi? Wari uri he? Nayo nabuze urufunguzo, boss. Madamu ari he se? Madamu arimo imbere. Arimo imbere? Okay, ariko gitubuka gitubuka ngo wogekaho. Bimeze bite? Chéri, bite byawe? Ko mbona se nta byishimo ufite, byagenze gute? Aha, umeze neza ariko? Oya, meze neza se. Kutashya hakiri kare byagenze gute? Ko nashe ko mvuye ku butumwa nkaho wanyakiriye neza utangiye kumbwira ko nshakira. Uranarushya uba wicaye. Nta nubwo uba uherutse utumasaje, ukumva. So kuba wikuramo kandi Imana ngo ngukurire. Ako se nyine ku erega mba nkeneye keya zawe mugore mwiza. Unaniwe? Ngo umeze ute se? Meze neza nari. Mbona none uri kubyibuha, amavuta none uri kuyanywera igihe uzi ko wagira ngo amavuta ngo ayo guteka wagira ngo uyanywa abuze. Oya. Ni ugukabya rega, biriya ni umunezero. Siporo igihe bazanshinze ariko ntabwo gukoresha siporo. None iki kiboko se bafite. Ako mana nziza. Umva nawe sha usigaye unkunda we. Njye mvuga ati mfite umugore n'abandi baba bari kumbeshya beshya. Uziko umva ndakubwiye hari igihe mba ndi ku rugamba. Numva isasu rinyuraho irindi ririho ugenda rivuza ubuhuha. Nkahita ngutekereza nkavuga nti se kuko noneho urije rigakubita. Ay, noneho igeze gukubita kuri kasike, urabona tuba twambaye ibikasike. Ubwo umva numva riraje ngo pa, ndavuga nti shusho arakoze ndakenda. Ntabwo nakubura mugabo. Narihwereje. Urihwereza kugira batakwica. Ubundi buri ibintu bituma. Korodina, Korodi, ngwino hano. Se noneho Naze bisigaye ni yinjize iki? bino bintu mu nzu. Muzanire n'amazi. Karame mabuja. Akeye, genda ujya kubika bino bintu. Ese nari kuvuga ni Korodina yarakuze. Yarakuze nawe. Umva. Dore umuheruka akiri akana. Rekera hano rero wumve inkuru neza. Ese ngo uri kumbwira ngo wari uri kumbwira ngo hano inyuma ngo harasenyutse? Hano inyuma dore, ahubwo ngwino nkwereke. Ashya. Ngwino mbakwereka aho ngaho inyuma aha. Ese ubundi ubu ni ngombwa ngiye kwirirwa njyayo aho hantu? Nkwereke si Reka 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 reka. Nkakwereka. Wagira ngo ahangaha ufite amatungo n'imbeba, wazanye imbeba ahangaha wagira ngo ziryamira n'abantu. We mbega ikigabo, uzi ko cyashakaga gukora? Ni iki? Kirimo aho ngaho, genda ukirebe. Ninde se Ni ikigabo kimwe nibyo nashakaga we yamabuja bakice. Ego sha, yego. Nibyo nari ndimo nkubwira rwose, yewe rwose. Uretse nkubwize ukuri ukuntu byagenze, uretse nkubwize ukuri ukuntu byagenze, uretse nkubwize ukuntu byagenze. Kice. Uretse nsobanurire ukuntu byagenze. Ubu urasobanura hano mu rugo rwanjye? Yewe. Waje kumara ishyamba. Bambwiye ngo ninze nu ziba. Ngwino hano. Ugisanze kino kiri kumara cyane mu nzu iwanjye. Cyari kiri mu nzu. Eh? Gishaka kugufata ku ngufu. Gishaka no gufata. Wari umujura wari uri hano muri Wowe ushaka kwinjira mwana muri Bari bambwiye ngo nze nkore amashanyarazi yapfuye. Nicyo hano kaza ngo Fane, mbabarira rwose, mbabarira, mbabarira rwose, mbabarira fane rwose, mbabarira. Ngwino hano, ngwino, ngwino. Urandwanya, eh? Oya. Uri kundwanya? Uri kundwanya? Hagarara hano. Ngwino. Ni umujura. No umujura. No umujura, no umujura. Eh? Ngwino hano, ngwino hano. Fande rwose. Ninde muntu wamuzanye aha ngaha muri iyi nzu? Ninde muntu wamuzanye? Shyiramo imiyaga rwose. Ninde? Eh? Mabuja. Eh, Dore mabuja. n'umuriro umfatiye iwawe narindi gukora. Fande, mbabarira rwose, mbabarira. Ni umujura dore. Ni umujura we wamuzanye. Oya, ntabwo. Cara hano, cara hano. Cara hano. Wakigwejwe ngo niraza. Muri n'abazima bakumbwira wa mugingo kumba ari wowe. Eh? Shushu, ubwo injira mu nzu. Injira mu nzu, ibindi urabimbwira. Ako Mana nziza. Fande rwose. Koko kugira umugore nk'uyu nguyu. Mbabarira rwose. Ubu koko mucishe mu mazuru. Wapi, mbabarira. Maze nkujye bubise, maze nkujye inyama n'amaraso byose n'uruhu. Ku buryo uhita usigara uri sokorote. Byahita unyica rwose. Uyu mugore ko ntacyo nigeze mwima, numuha buri kimwe, nkamwubakira inzu ya miliyoni 3, kubwo ko mukunda, nkamuha urukundo rwanjye, nkamuha umutima wanjye. Nabazi ko mfite umugore yagize akaneza imbwa nk'iyi ngiyi, bakubwira kwa muginga kumba ari wowe. Fande, mbabarira rwose, nanjye ntabwo ari njye wezanye hano rwose, mbabarira. Shyiramo imiyaga rwose. Mva mubwire. Yarambwira Umwica! cyavana nyine n'iki. Niko n'umutima wa muginga, haguruka, haguruka. Fande, mbabarira rwose. Muvune ukuboko. Mbabarira, mbabarira rwose. Baravuga ibintu byinshi. Udahita unyica. Cyaho, cyaho, mubone wabuze gusa nyine kubona usurutse amazuru aha ngaha. Genda, genda, tugire utungane aha ngaha, sigara mvugana n'uyu mugore wananiye. Rero urambona.